Norbert ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rikaba rifite inkomoko mu Kidage rikaba risobanura umuhanga wo mu majyaruguru. Bamwe bandika Norbayer, Norberto, Ber cyangwa se Ber. Mu bizera mu mibare y'amahirwe bavuga ko umubare kabiri ari wo w'amahirwe kuri ba Norbert. Amwe mu mazina y'utubyiniriro akunze guhabwa ba Norbert harimo Norb, Norbi ndetse na Ber. Kubemera ibijyanye n'abatagatifu, mutagatifu Norbert ahimbazwa ku itariki 6 Kamena. Kuva mu mwaka w'1880 kugeza mu mwaka w'2018, izina Norbert ryahawe abana basaga 20,310 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu mwaka w'2019 gusa, izina Norbert ryahawe abana basaga 17,660. Burya ngo hari imwe mu mico ndetse n'imiterere ikunze kuranga ba Norbert. Norbert burya ngo ntushobora kumutandukanya n'akazi akora, cyane ko usanga intekerezo ze zihora ziganisha ku kazi ke. Niyo atarimo kugakora, burya ngo usanga ibiganiro bye ariho biganisha, ku buryo usanga asa n'utagira igihe cyo kuruhuka ngo ahindure akazi ajye mu bindi. Norbert kandi ukunze gusanga aba agomba kwitonda akiha gahunda, cyane ko akenshi ukunze gusanga ari umucakara w'akazi. Ni umuntu ukunze kuba agirirwa icyizere, abasha kuyobora kandi burya ngo akenshi akunze kuba ari umuhanga. Iyo abonye uburyo Norbert akunze kuba umuyobozi w'umunyagitugu kandi burya ngo abasha kwemeza abantu mu mvugo. Norbert kandi akunda kugendera ku bandi, ibyo bakoze nawe akabikora, ndetse agira ukuntu yikunda ariko ntabigaragaze ku rwego ruri hejuru. Iyo ari umwana, Norbert akunze kuba ari umwana wishimirwa, mbese ushimisha abantu bose, ariko kandi ababyeyi baba bagomba kumuba hafi bakamuhumuriza, cyane ko yagize ikintu kimuca intege burya ngo ntakomeza ibyo yari yaratangiye. Akunze kuba agira ubumuntu kandi akunda gukora ibikorwa byo kwita ku bandi nko mu miryango mpuzamahanga, akita ku mbabare ndetse agaharanira n'uburenganzira bwa muntu. Iyo Norbert agiye mu by'imyizerere abishyiramo imbaraga ze zose, ariko kandi ngo iyo atabirimo ukunze gusanga abigendera kure cyane. Ni umuntu ukunze kuba ahorana intumbero n'imigambi myiza yo kugeraho, kandi akaba azi gutera abandi umwete mu byo yishimiye no kubaca intege mu byo adashaka. Bamwe mu byamamare biswe iri zina harimo Norbert Angerman, wavutse mu 1936, akaba ari umunyamateka ukomoka mu Budage. Undi ni Norbert Eikampo, umusuwisi wavutse mu 1941, akaba yaramenyekanye cyane kubera kuba umunyamibare. Mu kubakusanyiriza byinshi ku izina Norbert, twifashishije imbuga zitandukanye zirimo The Bump ndetse na Nameberry.